nachukua kitamba hata nifuta machozi akisema pole mwanangu Yesu kani kumbatia. Turabari ni mzifura kwela mkwa mbele kugeza mkwa chuminabili tutufite konjano si watu tutapumuzika tukifika huko mbinguni na mwenye watatuambia pole ndu umechoka safari ni kwe chita nyingi umepata katika safari pole ndu. Asawa, asawa mahoro, asa kuganeza we. Nima za piniki michose, kukimani za hanagura, amani na yabo. Haruguru niko havuzi, ngwa munyura mwirembo rifunga anye, ngwa kukwirembo rigari, ngwa kori nachama bantu benshi. Kandi ngwa bose ntibari kugana kwa Yesu ngo ari kwirembo rifunganye ngo ko ridacama abantu ngo baki kumboni sira yabaye ndende imisozi nayo ngwirushaho guterera bese memubona ko tuzogera ngo imuhira dutewe Komeza inzira watangije we nubwo bigoye wihangane we ereki imbere nihe heza we komera inzira biraruhije kunyura monti zoroshe inzira we iraruhije we kunyuramo Yizira yo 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 we iraruise la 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 kuinyura bo la la ganga tuzorose izirita girimoto kaiwa izirutazo fata mamoto izirutazo tegamiga izirita gira gari ya moshi izirita giri ndege iragoye kwicamo nukomo se afuye Umuyobozi w'urugendo kareba baroni Yoshua naho ni batiriho ariko dufite ubaruta Yesu niwe ubaruta bose bazamenya kumwiya basabe bare kubugome bitabe Yesu ja uviru muka wizuru kundowe taso nusagida nubona Yesu tusamu ni manishwe hallelujah hallelujah ndabisha ndabizi yuko wanzi ariko navuze ngo ndashaka gukizwa hallelujah hallelujah Yabisobanura urugendo rwo
gucungurwa nubwo rwari rukomeye ntacyo bitwaye Yesu yambuye igitabo ntacyo bitwaye Yesu yambuye Gorigota wambami umukiza Wabikoze utazicukora Kuri wawe ari kivume Kuri benu mucuzi Umwana w'Imana ihoraho Yeme tuzamure ibiganza tw'Imana icyubahiro Hallelujah. Mende turaza kubivuga nyuma reka turirimbe indirimbo zisabye. Yes. Mwanya muto yahanyuma. Abize. Ukuntu mbano mu bintu bimeze. Nuja kuri wa kidirimbo kamagana nga. Bana sifiwe sana. Hallelujah. Turasirimbye numva ku mutima umbwira ngo yeme. Umuntu wakishijwe akizwe. Wane akizwe ashizemo imbaraga zose. Wanebwe yamagenda wese. No city must be with. Who man and that as we are? Yes, we are. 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 Yes, we Ni kwetu wenyewe tumekuwa wageni Kwenye ichi yetu tumekuwa watumwa Sisi wetu wenyewe tumekuwa mbao Tunaishi kwa mashaka kama watoto wakamu Haki zetu za msingi nazo tumenyaga Kumbe shetani umekalia mafanikio yetu
mafuta wewe. Hallelujah. Hallelujah. Kwa maana vita yetu si vya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka. Lazima tunashinda, tunabomoa, tunafua, tunafuta, tunabomoa, tunafuta, tunafuta, tunabomoa, tunafuta, tunafuta. Jamani, mateso haya mpaka lini? Kama ukiwa huu mpaka lini? Nyumbani kwetu wenyewe tumekuwa wageni, kwenye nchi yetu tumekuwa watumwa, sisi watu wenyewe tumekuwa mbao, tunaishi kwa mashaka kama watoto wa kambo we. Tunaishi kwa mashaka kama watoto wa kambo. Hey! Hey! Amen. Mungu awabariki sana. Amani ya zinzira watangije we nubwo bigoye wihangane we ereki imbere nihe heza we komera umwanditsi yanditse aravuga ngo igiti kiza ngo tikiza kibasha kwera imbuto mbi kandi ngo ni igiti kibi ngo ticho basha kwera imbuto nziza. Turaba Kristo Paulo yandikira Tito amusiga kwitorero aramubwira ngo abantu bahonga ngo bagaragaza ngo imirimo yabo kwari nyiza kucumwe ngo ariko iyo basohose mu yindi minsi ngo imirimo yabo tiyerekana kuko ari abakristo. Abwira Tito gusigara nitorero gikere iri mu bintu bigera muri 38 byatumye Paulo asigaza Tito kere aramubwira ngo abantu bikere imirimo yabo izayerekana ni ingiyo turi mu materani. Lakini siku ya kuenda kwa church hakuna mitu kuanzia Monday kufika Saturday hawajaokoka, hawajaokoka. Na watu basaberekana kuko kucumweri wakijijwe ariko guhera kuwa mbere kugeza kuwa gatandatu azakizwa umunsi wa repetition agakizwa umunsi korali fita sorte akerekana imbuto nziza umunsi ari wigikorwa cyo kuranyuma no kuimbaza. Lakini zengine siku ni mtu mubaya.
inkari wa nyuzaru mu. Wewe kutabza inka. Nyoko yebza. Aho. Umuntu azara umuntu inyamaswa ikazara inyamaswa. Umuneke uzawera umuneke avoka ikera avoka. Igiti cyiza cyera imbuto nziza. Uzawerera abagenzi bawe imbuto zisa. Wewe ni barua watu wote wanakusoma wanakusomba matendo ya wewe ni barua watu wote wanakusoma tuzamuri manje bye haleluya haleluya tuzoshoboka yawe kirayiwe umuyumbe ni gutaza byara umujura umuyumbe ni gutaza byara umurozi nibizoshoboka gutefra kubera kuri umuririmbyi ukazara umunebwe tibishoboka umuririmbyi azara umuririmbyi umukorara azara umukora pasteur azara pasteur igiti cyiza kizatera igiti cyiza come de farti sa imala iva ilarite ibeni laride la brederi iki giye turimo si cyo gukinisha Parigiye kigora nitwa rizina niwe mana impuwe nurukundo tabari torero mana tugeze mu bihe bibi pahoro yavuze mana impuwe nurukundo tabari torero mana tugeze mu bihe bibi pahoro yavuze tushauti harero haleluya uri gute wawe era force Nigute mwere itonganye kandi murabaranye. Iyo. Nigute mwere ubusambanye kandi murabaranye. Nigute mwere ubujura kandi murabaranye. Niba muri era force yo kuramya, mwere imbuto zo kuramya. Niba uri umuranyi fra, wera imbuto zo kuramya ima. Wera ubusambanye, wera ubujura. Wawe ni mukono, lakini unaimba. Iyo tabia ni mbaya. Ha! Atukuzwe mukombozi. Haleluya. Paulo yandikira Timoteo. Aramubwira ngo yawe Timoteo we, nguzi utuze kundeba ngo kuko ndabona igihe cyanje cegereje. Sikuzanguza kuenda Karibia. Na ukimbiri aramubwira ngo uzi utuzonzanira umwitero nasize nguzanire n'igitabo ngo ariko cyane cyane. Uzonzanira ibitabo byimbe. Ukandi uzi ute ngo igihe cy'imbeho. Regeresa icyari gitunye Paulo amagara Timoteo ni numurage mwiza yuri imbuto nziza uzusiga indi imbuto nziza aravuga ngo nabyashije mu minyuru ni Timoteo mwana wanje nabyariye he mu minyuru ngo yarafunzwe igifungo cy'imyaka n'amezi atandatu ngo afungishwe ijisho ngo kandi akazayishura gereza yarafungiwemo abyarira mu Bose bazamenya kumwiyambaza we bare kugome bitabeswe ja uvira umwuka kwizura ukundo we asonuzagira uzaba nkawe Bose bazamenya kumwiyambaza we bare kugome Ja uvira umuka wizura ukundo we tasonuzagira nubona Yesu tuzamuri mane shwe haleluya haleluya hime kumerika yawe yabarutonesha we kumerika abayumbe tukaragara umunsi w'igiterane cy'abayumbe kwani sisi ni waombezi kuanzia Monday kufika Saturday turabanyamasengesho guhera mu kwa mbere kugeza mu kwezi kwa 12 turabaririmbyi fura guhera mu kwa mbere kugeza mu kwa 12 tudufite konjano si wacu tutapumuzika tukifika huko mbinguni na mwenyewe atatuambia pole ndu mumechoka safari ni kweli shida nyingi mmepata katika safari pole ndu kachuku wa kitamba atanivuta machozi akisema pole mwanangu Yesu kani kumbatia
Sezerano fite kandi avuze ko we zakugira umutwe tuzamuriza soma bibiliya usenge cyane kandi wizerewe amasezerano we imana yawe wasasohora we umva we uvuga we Kandi yafuze ko we nakugira umutwe ntuzaba umurizo we Soma Bibiliya we usenge cyane kandi wizerewe Amasezerano we Imana yawe azasohora we Tivuguruje icyo yavuze ngo izagikora we Ijayitiranya ewe icyo yavuze izagikora we Tuzamuri manzu Hallelujah Igiti kitari imbuto nziza ubimenye nibuza wari imbuto nziza nipo ugera imbuto ni inga nziza Uratiye umwanda yo kufika Friday Wewe si mutu muzuri utachomekwa Yesu ntazoreba amafaranga ufite ntazoreba n'uburanga bwa azoreba igiti wezi cyacu Murinzi we ngaho mbwira dore bugiye gucya Tabimenye turabona Ubwami bwegereje Murinzi we ngaho mbwira Ombe ni faridi Choke nyera masukeshe Dore bugiye guchawe Choke nyera masukeshe Dore bugiye guchawe Hallelujah! Umutima wa Air Force Wewe ni president wa Air Force Urikie gituo Uzawe rihembu Kwanzia mande tutakuangalia Hata kwa kazi yako Wewe ni Air Force. Imwe mwatumi, uzumvino kirikiye gito, uzawe riyembo. Uzotuma Air Force isha kandi isha kubera wewe. Genda twiko wenyine kureka abana. Ugaruka wewe zimbuto nziza. Igiti cyiza cyera imbuto nziza. Igiti kibi cyera imbuto mbi. Ntibishoboka kuko igiti cyiza ngo cyobasha kubyara igiti kibi. Ntibishoboka kandi. Biraruhije kunyura mo ntibyoroshe iyi nzira we iraruhije we kunyura mo ntibyoroshe
se la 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 kwinyura bo la la ganga tuzoro se Afuye umuyobozi w'urugendo karebaro Yoshua naoni batiwo ariko adufitu baruta Yesu niwe ubaruta yaravuze ngo ni Israel n'ubugingo aho uzasha kwa data tamushaka Kibasai. Hallelujah. Finalité, erite labre. Hallelujah. Non è cumeriki. Cumeriki tu avari vinzari con tu capari butombi. Cumeriki va qui ti giti citare con capari butombi. Quanini. Quanini wewe. Cumeriki. Tu si curu muyumbari con capari butombi. Cumeriki tu si curu mubugamu tu muari con capari butombi. Cumeriki. Io. Indurvus. Kikatau tachomepo. Usoshi. Muriro gishe gishire tamambo yo kuvuga ngo harasikizosha gishire abantu bakinokiye kera mwagora e tobawiri bya Yesu mwayumusi witwa we tobawiri byukuri we mwatwindura bagoma we abantu bashoro bakono Amazi kitondo kimwe ni taru. Ndio. Ufite kimenye.
kandi ngo tudokora defile mu ijuru ngo tugoswe n'abamarayika ngo Yesu niwe uzaba udusumba ngo tugaburire ibyo kujya ziza Stefano protocol ari iriya mu gikoni umugabo utotinyuka gutanga isumba Who is it?
imana cyazindutse tikigira sente tikigira na nyina aho ubunyine kiratibutse motema ni binsa fina ani mbangure ari muri mwana ngo kwibira kuko imana ngo yogira irungu rya ngo iri kumwe nayo buna Daniel bonano abagabo bibihungu no twebwe ngo twahunze gaturi muri Kenya Daniel yari impunzi imwe original bibarizwa kuri uwe uzabwira imana ngo cyatumye ntayikorera ngo nari impunzi izokuzanira Daniel uzire guziki Kenya izokuzanira abasore bameze nka Sadraka na Meshaki na Abednego uzire guziki Rutone zizakuzanira umugabo umeze nkayo umugabo uhangana n'imana akabibaza ibibazo 60 urabinga wari wabibaza n'ikibazo aho Oyo byari bwiye ngo arambira ngo mana sorry nakeza kuvisha amatwa ariko ngize ndakwiboneye ndakwiboneye yo buwe yari kumbwira ngo uzi uzi inosi inkingi fashe inosi uzahiba yafase muri hasi yo buwe ikigomeje zino nyanja uzaho kiba Yo bati nakumvisha amatwi none nakwiboneye Yo bati Yo bati Yo bati nakumvisha nakumvisha amatwi none nakwiboneye Hallelujah Hallelujah Imaris Tombe neva Nizoshoboka Nizobaho pit Ya fosi mumviba kigwe timwa babarani ngoni mumara muze kuba nabasamba Rihumu bibzi wasoho imbuto Zimwe zigwa kuzira zimagwa ninyoni we Zindi kurutare zumana nagoe Ukoza rizibuze ahantu horoshe Uwo mubizi mvuga ni Yesu Kristo we Ijambo ry'agakiza niryo mbuta biba we Kandi mitima yacu ni nayo mibenyewe Uyu n'umunsi mwiza we wo kwemererwa mwe Uzaja he mugenzi turabimenya se we Uzaja mu kigega cyangwa mu muriro Urorere gutinda nona Uyu n'umunsi mwiza we kwemererwa mwe Kumutwe n'ibiganza no kubirengetse Atonyanga maraso watwerera imbuto we Imvura niyimeza imbuto zise Amaraso kameza we izo mu mutima Arambiranye Oya ikaps bana sifi Nuko nabango yagasabwira aba akabagira ngo nimuza twubake kugivuriza abantu bakamubwira ngo ariko no wawe wagiye tuvana ubusa wagiye tuvana ubuteka ivurizo vaye muri buno buta Ya. Ati tura ni mbute kuko no wayavuze. Rurufu ruratuze gute. Ati tura ni mbute kuko no wayavuze. Ruratuze gute. Bagiri nama yo kubasanya. Ati no we yo bafugu kuri we. Oh, yeah.
ngo mukabigira ibikino mukanga kumva wagize se ngo niki cyatumye imana yo nyine yikingi gerezi ko no wayogira umuntu agakingu yego ariko no barababwira ngo sije wowe wakinze yego sije ndarenga ndarengane sije wakinze yankugewe ireremba kuri wa musure we abise mukuge bafite mama kugeza ubwo basasoka abisaye abisaye mukuge bafite mama amahoro we kugeza ubwo basasoka haleluya haleluya Babuzuko bagira
Siriba hakagira ibintu bihinduka mwari muziko Frank yoririmba hakagira ibintu bihinduka Israel.
muzamugira ngo ubwo turatwirirwa na twese abantu bose se nikimwe pe kibihuye turya bimwe tuba hamwe ari kuko twakire Yesu biratanu haleluya arasepewe umva hagomba kugira ikintu gihinduka muri uyu mugoroba espoir karibu da karibu hano uyu mugoroba turatarama kandi turatarama kweli ijambo ni ryawe da bona Yesu asifiwe amen sema amen amen uyu munsi wa uyu mugoroba nifuje gushima imana navuze ngo imana impereze umugisha ku byiza byinshi yankure hari byinshi tugenda dusimbuka ariko tukabica amazi tukabibona yuko ari ibintu bisanzwe but uyu munsi wa none naje hano nta muntu wigeze umbwira ngo tuzane muri gitaramo ariko natashe mvuye mu kazi ndavuga ngo ndashaka gushaka abakristo ahantu bari kugenda guteranira dio ntago narimbizi uko arahangara nta n'umuntu twigeze kuganira nawe but uyu munsi wa none navuze ngo ndashaka kwegera Uwiteka amen dio sema haleluya amen amen haleluya okay njewe nta muntu nshaka kwisobanuraho hano cyane ndasanzwe ntago ndi umuntu utangaje sinza senga Sunday kubera akazi tuza dukora njye nkora kinyozi abenshi hano ndabizi uko banze ariko navuze ngo ndashaka gukizwa genda tubesha tukavuga ngo turi abakristo ariko njyewe navuze ngo uyu munsi ndashaka kuba umukristo amen haleluya njyewe byankozeho cyane gusa ikintu cyashimishije kuruta ibindi ni byose yego Frank yakajya aririmba nkashira televiziyo yanjye mvuye mu kazi nkanywa inzoga ariko nashiramo indirimbo za Frank nkafashwa yamfasha cyane ariko uyu munsi ndifuza yuko yaririmba indirimbo imwe ndi kumwe nawe hano kugira ngo yo liberta onde tusamuri kweri igitego cinjiye Isso não era uma coisa. Isso não era uma coisa.
zina rya Yesu Kristo namwe wacu. Amen. Igiterane cha ya fosi kirarangi. Hallelujah. Ukomere imana mashi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hano hari umu pastor uhari. Natambuke. Twari tugiye gukora ibintu bitari byacu. Hallelujah. Hallelujah. Ibintu zose mu mwanya wacu. Hallelujah. Hallelujah. Nushake wicara. Reke no gupfukama nta kibazo. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Amen. Bureke duhe imana icyuwe. Shima Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Cyagisirimba. Cyagisirimba basirimze mbere. Umuvuga utumwe atarabwiriza. Nabwi imana ndayibwira ngo mana. Iki gisirimba ni imigeri bari gute. Kigira impinduka muri kino gitera. Amen. Amen. Hallelujah. None. Imana ishimwe. Imana ikoze imirimo. Iyo. Amen. Amen. Hallelujah. None mureke tumwatuze. Nitumara twese tumuramburirehe tumwatuze. Tumuramburirehe ibiganza. Abice bamutungeho ibiganza hanyuma. Tumwature duhaguruke. Tumwature imbaraga z'Imana. Kubera ko iyo umuntu akijijwe aba yinjiye mu rugamba rukomeye. Imana imukomeza. Reka tumusabe asubiremo aya magambo. Uvuga ngo Mwami Yesu. Mwami Yesu. Mwami Yesu. Ndatuye imbere yawe. Ndatuye imbere yawe. Kondo umunyabza. Kondo umunyabyaha. Umutima wanje. Umutima wanje. Ndawuguhaye none. Ndawuguhaye none. Waki. Waki. Ubere umuyobozi. Ubere umuyobozi. Iminsi yo kuba kwanjye kose. Iminsi yo kuba kwanjye kose. Intege nke zose ni n'uburiganya bwose nagendeyemo bwa Satani. Intege nke n'uburiganya nagendeyemo mu buriganya bwa Satani. Ndabwanze muri umugoro wa none. Ndabwanze muri umugoro wa none. Ndagukeneye muri iki. Ndagukeneye muri iki. Kugira ngo mbere umuyobozi. Kugira ngo mbere umuyobozi. Ungirire neza kandi ukomeze kunyita. Ungirire neza kandi ukomeze kunyita. Ka twese tumutungeho ibiganza. Mwami Imana yacu. Izina rya Yesu. Leva sina muri umugoro wa kumirimo n'ibitangaza. Ukoze imirimo ikomeye muri umugoro wa Mana. Ibitangaza yawe Kristo Mwami Imana. Umwene dateye intambwe muri we yo kugukurikira no kukwakira no kukwize. Tumusaba imbaraga zivi wawe. Tumusaba gukomera kuvi wawe. Tumusaba imbaraga z'umwuka we. Kugira ngo zimuyobore maso. Umwami imbaraga zivi wawe ma. Ah, mana imbaraga we. Umukomereze mu mwuka wawe. Kugira ngo mani ikomeye. Ntakagire ikintu na kimwe gishobora kumusubiza no kumusubiza mu bushimwe kuko ukoze imirimo tugukomeye amashyi kuko uri Mana y'imana mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana mu ijuru mu mugisha mwike hasi. Haleluya. Haleluya. Mureke dukomeze n'iki kintu. Amen. Amen. Hari undi muntu ushaka kwihana. Niba hari ikintu cyiza kibaho. Hallelujah. Nukubona umuntu aze kuri Yesu. Amen. Amen. Kandi hano barahari. Niba hari uwundi tugira ubwoba uzi. Pastor ari hano. Pastor aba uyu muhungu uzamukurikirane kugeza umugejeje neza ku muryango. Ni wewe gatwabanya. Uku ni wewe data. Ni wewe papa w'aya materaniro yose. Uku ni wewe. Ni wewe nkingi. Hari undi muntu nawe ushaka kwihana. Haleluya. Hari uwundi. Ntabandi basinzi dufite. Ntabandi basambanye. Tabandi barimo hano. Nta muntu mwegeranye wawumva wanuka inzoga. Eh?
Hallelujah. Muhaguruke dusengere ijambo ry'Imana. Muhaguruke. Muhaguruke dusengere ijambo twumvise hano hano. Nimuhaguruke turacara abasore twese. Atekereza ko nta muntu ufite ikibazo cy'uburwayi watujemo. Hallelujah. Mani ishimwe kuko dufite abarimu. Amen. Niba hari ikintu kiriho nababwiriza ukuri nushaka uzobe mu rusengero uzutuze uceceke uririmbe uceceke